Alright, tukwa tukunga na Davis D, akubwira ngo ifarasi ndimo nziza cyane, ngubwira ko Davis D afite akarimbo gashasha ariko Taykun yamaze kuhagera, reka tangira kwibwira mu buryo abikoramo Jacobine ariko munyakire mu buryo buri romantic. Urango, uzi bintu nari ngiye gukora. Ari ngiye guflowinga, ari ngiye kuduha flow. Your name. Hawas ari robo y'umufunga mutwe cyo kigori nari fite kimidura soja ndashaka kuba vita. Nima muzanyi mukanga munyabigwi bwijeni bakoza mahita koza bench mitima wasigisuka mu makarita karita simuje down down town mu gibira harahira kutamwaye mu wagen muri mine kakubaye ho Yehova n'abakwanzi nari njye mugi mu ranzi fite henche abakunzi yo yeah here we go amazina rero ninde kutatubiye nari umukunzi nari umugi byose ni byanze kabisa uzi muri frozi we ikintu numvise Inkwetirabengerana Taykun amafaranga bigeze he bro bigeze muri miliyoni zingana gute kugeza ubwo hiyongera ibiro nk'icumi ku biro warufite uheruka iki ntago byakiyongera no gukura ubu maze kujya nk'imyaka ingahe 21 yose yose siko nakwereka n'icyakwa bro karimo nanone ariko se hari abantu bahoze bibaza Taykun kari gutinda duheruka amakora bari ufite na generals amin ni generals na Hasin ya njye mba mona generous na Hasin na abantu bamwe n'ubundi bose babikora neza ariko se waratinze kugaruka nyuma ngira ngo uhaje akantu kamwe hari turana kubura ho haje ibibazo management wigeze kwikomozaho byaje kugenda gute wambwiye ko ufite inzu mugiye gukora niyo misi hari ntago nyoherezwa muri iyo nzu ntago nyoherezwa nasanze ibintu bitari kugenda neza to byagenze gute bro bigurwa rugendo rumeze gute ibintu byinshi ibintu bihoye ntabwo ari by'umusaraba yibonye ibintu ari umusaraba uberekera abanyirabo bakawikorera ukamenya ibyawe zonje wanze kugendana no yanze kwikorera umusaraba ufite umusaraba wanje kwikorera n'uw'abandi wanje wagoye wasanze rero ko bro kugenda udukupita ibintu by'imitego n'iki wasanze amafaranga bidakunda business yari yapfuye so na gore uvuga ngo nta mafaranga bafite cyangwa naki nuko ariko akugura muri rembo ukabona ibyo bakeneyeho cyangwa se ibyo bagukeneye ntibari kubibona ntawamenya hagati gusa ntabwo nyoherezwa muri iyo rembo urabona na nakoze navuye muri got talent ivayo itansinya muri rembo kubera ko yabonye ibyo nakoze ikabona ko yangiza umusaruro sinye contract kwa munani muri icyo gihe cyose nari mfite indirimbo hanze nari nasuranye narasinye nkiva got talent kabisa mana iyi premiere ize ku ma TV nk'atatu kuko nabikoze icyo cyumweru gusa ntibwo iri kumvugisha tumaze kuvugana ati ibikorwa byo byose ariko rero tubihagarika ujya kujya kuri media ujyanye igikorwa cyacu nyine nk'umuntu ntabwo uri bujye gukomeza ku premiere ibintu kandi wamaze gusinya muri rembo bigaragara urumva hari loss nagize kugira ngo abantu nari mfite kandi ubundi ni icy'umuhanzi wabo ubundi basinyishije n'uwo cyakaba kimupushinga ahubwo so rero birangira ndabiparika kuko navuga abantu bafite gahunda banahe karafashwe noneho mbaye umustari byabaye kwa mwari kurarangira uko agenda kurarangira na mwari kintu kugenda twarekodingaga oya n'indi ni bimwe nayo narakoze beat twari ndifite nyine twari rekodi byarangira mu kacumira kumwiharagira nyuma niga ameza yose ashize ntacyo turi gukora ngiye kuva muri rebo njyewe ameza nikorera ko n'ubundi mfite abo uko nakoraga nikorera abantu bari kumbura kabisa urumva nari mvuye got talent n'iki abantu bamanza amaso ariko byose biragenda bijya down batihangane n'iki umva indirimbo ya mbere mana twayisuye mu kwa gatatu ashize amezi agera we kwa cyenda kwa cumi na kumwe munani niri mu kwa mbere mu kwa gatatu amezi umunani umva ngo uri muri management kandi gisinigeze amara iyo mezi yose iyo management ariko isanzwe isinyisha abanzi cyangwa bari kubyiga wenda bari basinyishije tu bagaye abajyamahe ari muri Canada n'iki n'iki amafaranga arahari y'abadiaspora yo so rero indirimbo irasohoka
maza kuzama ibindi bintu by'ibibazo haza haje ibindi bintu by'ibibazo byo kuvuga ngo indirimbo bashyize kuri channel yabo byo nta kibazo kubera ko isi nyine n'umuntu contract yabyo mwumvikana ntabwo muri bavuga ngo indirimbo irajya he naho cyangwa nuko gucuruza percentage zigafatwa nkuko mwabyumvikanye muri contract so nyuma haza kuzama ibibazo by'uko ngo badefite ngo ntabwo bakibasha ku accessinga kuri YouTube channel hijyangaho cyanjye dagasimana byagenze gute ngo nyine dagasimana mwabikiyarinze cyangwa niko akunda ufite ibintu biri hariya yatangiye mwana rero kugira ngo ibintu byanjye mubifite utabyitayeho ntibyo bishyira ku channel yanjye ati ibyo ntabwo bishoboka dagasimana ngo ibindi bikorwa tuzakorana ndashaka ko bizabica muri channel kubera ko ndabona ko mutitaye ku bintu n'izindi bintu byaje bizamo aho ngaho hagati n'iki n'iki zosaga zose ndareba yavuga ngo kandi ikomeze nikoranire ubwo ufite n'umuzigo hanze umeze neza ni nawe nabazaniye tu tutarajya ku muzigo hari ibindi bintu wenda biri bunatume nkubazaho dore ko diaspora ikunze kuvugwa ko ifasha abahanzi tuzabe bamwe mu bahanzi bagiye bazamuka bakanatera imbere cyane nka Safi Madiba kiva muri Urban Boys yabaye nk'uceceka gatari kakimara kubona ifungo rivuye muri Canada na bamera neza tuzabitwa ba Sky 2 bafite sponsorship ivanze tuzabanzi batandukanye nyine ariko se diaspora koko iri kwicuna muziki wacu cyako pino nabyumva gute nico naringiye kumubaza umuntu bibaho njyewe mbashije ngo iri kwica umuziki wacu nkurikije ibyo numva navuga okay niba ari abantu biyemeje gukora ibintu ntibabikore nta kintu bari kudufasha ariko ikibazo nari mfite izi management cyangwa se abantu bita ko bagiye gufasha umuhanzi ubundi wumva nkawe wumvaga ko bagiye bagakwiye kuba bakora gute uvuga ngo iyi management kugira ngo banabyigireho management yagakwiye kuba imeze gutya umuhanzi yagakwiye kuba ameze gutya impande ebyiri zose muhanzi agomba gukora ibi management and then management nayo wenda niba bakibitangira cyangwa se hari umuntu wiyumvamo ubushobozi icyambere ndahamya ko diaspora itabuze ubushobozi bwo kudufasha kuko aho bakubise buri gihe bicamo ahubwo nyeka ko ari ugutangira ibintu utarimo professional bibirenze utazi nawe ubwawe utanabaje wa muntu wabikoze ngo wabikoze ute ngira ngo uyu minsi ugiye kujya kureba abantu bakora imigati myiza cyangwa cake meza urareba ugasanga n'abantu babimazemo igihe ariko babandi bashaka kubigiraho babacaho bakabahugura sibyo Taykun wowe urabona iyi diaspora tuvuga yafashe icyo uno muziki cyase yari gukora gute yari kugufasha gute nje ntabwo nigeze mvuga ngo ni abadiaspora muri rusange ni ku ruhande rwanjye na management yanjye yari yansinyishije hano ubwo ari diaspora gusa rero ni ukuvuga ngo ni management yari yansinyishije ntabwo ari ukuvuga ngo ni abadiaspora kuko nari mvuze umuntu wari unsinyishije wari muri Canada nicyo so ni ukuvuga ngo iki ntabwo ni ukuvuga ngo wenda ngo Safi n'ibindi bitandukanye ntabwo ariko yabaye madamu after kuko yamufashije mbere n'urumva biterwa n'ibyo tubona gusa wowe impamvu yamufashaga gusa wowe bro natwe ntabwo twamenye niba ari umukobwa cyangwa umuhungu kuko hari n'igihe barakubonye aziko muzakora ubukwe akabona uruhu cyangwa umutoya cyangwa se naguzamwe sinjyiwa cyangwa se wenda cyangwa se wenda ari ukuntu muzisayidira sinjyiwa cyara kumwe nsibye kuzo boro z'amakeshi tiyo aka kabisa n'ubwo nguje ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukuvuga ko mu diaspora cyangwa wenda uko nje namubonye ko niba ugiye gufasha umuntu yatubwira uko nguko umuntu ugiye gufasha bumva byagenda gute uraje sibyo ntangiye music yanjye bibiri na cumi na kangahe n'icyenda nshyize song yanjye ya mbere hanze nimara kuyishyira hanze ngiye muri got talent niba nshyize hanze indirimbo mani wishyuza kumfata mu mezi arenga agera muri arindwi wowe ugahita umaze ayo mezi umunani ahubwo wamfungiye ahantu wantundishije wagira ngo ahubwo uje kumbuza gukora music kandi uje kumfasha ni ikibazo gikomeye wumvaga wasohora uvuye nta kindi gikorwa gitandukanye no kurekodinga bigeze bakora bavuge ngo wenda hari kopi ya danje twari dutegereje gusinya turimo gukora ibintu tuzagusinyisha amafaranga yatubutse se bro ubundi kwinjira muri iyo management ko ushobora kuba urabariye amafaranga nayo akaba ariyo mpamvu baguje ku gatebe baguhaye benshi byose no nabo barajya he niwumva ibyo yavuze niwumva ngo umuntu aragusinyisha mwana akubwira ati mahiga ngo ino dukore imyuzi dutere imbere sibyo ni byiza mwana ikigo twakoranye n'icyiza mu mari n'indirimbo nziza mbaye bashinga ibyo bankoreye sibyo ashobora kuba aribwo bushobozi bari bafite ntabwo mba braminga kumva gusa nyine abanyarwanda bamenye ko ntabwo nyoherezwa muri iyo rebo ese yari ifite izina yari ifite izina
bro. Ntabwo ari ngombwa ngo uvuge izina ryawe. Ntabwo ushaka kwiyemukira sho sho kongera kugusinyisha bro. Nawe amenye. Eh, nawe amenye. Wenda baciga kuri project. Oh, cha mama ari indirimbo igitekerezo cyaje gute nibo bakigwaye nkuko nubundi igitekerezo kirimo n'icy'umuntu n'umwe wabaye. Cyaje gute kugira ngo ukore iri ndirimbo. Ira ndirimbo natangiye kwikora narahura n'iyo ariko ayikoreye kwa Elvis Beat. Baba sanze already in the project for the studio ya beat. Tutarari ko. Bari mu Rwanda se? Bari abajama se wapi? Bari bamuhamagaye yari yari. Najyana muri interview. Umuntu ari muri interview tumaze kubona na interview ya postinze amafoto arambira mu jama mutugezaho. Amuri tana bo turavugana tupanga ibyo tupanga. Akora contract turasinya bisanzwe. Yeah. Nawe ni kumura na. Kabisa. Konso rero no kuvuga ngo indirimbo yo uretse nanare kure kwa Elvis Beat. Kwa naje rero niko nabwira Imana indirimbo Elvis Beat yakoze beat. Dushyira ngama ideas muri studio ngo tutara recordinga. Niyo mpamvu Elvis akomba ku participate muri iyo ndirimbo. Ni mwinzi ni byinshi byagiye biza mu ngo ape ni kinda gero ndi nako na recordinga uja mu wanje. Kuko mwana ari nese ubu ngubu iyo biba bitarabaye se ubu mba ndiye se ndi gukora na Elvis umunsi se. Kubeshi azi neza ko nzirikana ibyo umuntu yakoze Imana. Niba umuntu yakoze ikintu Imana ikubita credit nacyo nimugutwaye. Kabisa, reka twigiye kugihangano gishyashya rero kikugenza cyangwa se ariyo nkuru nyamukuruza ni abanyarwanda kuri uno munsi. Watubwiraho amazina wayise gute, ninde wayikoze, wenda audio tubwiye kali Elvis video ninde wayikoze. Video ni Samina Sinta guturuka muri Best World Music. Bafatanyije na YC witwa ba PDG na abantu benshi bayikoze. Wayise gute twa everyday indirimbo. Indirimbo y'urukundo twagiye dukubisha bigace. Ubwo ngo twagiye dukora amasong ugasanga pipiki iri kukureba ibuhanze amaso na amajyamato ugasanga nyine amajyamato nyine arakunda kuri TV gacaho ariko nyine ntabwo ari buga film ngajye kugashaka kuri telefone ngashakishe na nyine ubwo karashaka uvuze ni ukuri wa bashaka indirimbo z'abahanzi nyine ibyo bigo oh nyine ibyo ndibyo bigo nyine akenshi nayo navuze ngo akenshi usanga abaraperi dukora indirimbo ugasanga nyine abajama kenshi bakwicana bitewe na bya bintu uririmba none ubu target yawe wowe n'abakobwa tu oya nyine ami wowe wavuye muri yanjana y'umujinya ibyo nyine bane oya uyu munsi urashaka injyana ishimisha n'abari nyine bakavuga ati Taykun uko n'urukundo rwose ndagwa ngo nje nk'umuhanzi isoko ryanjye ni ry'abanyarwanda abanyarwanda rero ntabwo ari abagabo gusa nasanze nabo nyine mfite akantu ko kubagenera nabo baturemere nyano ni kora subscribe kabisa oya nacyo reka tuyirebe urajumabwire n'abantu bayivana bayireba kugira ngo ahubwo banakurikirane social media nababwira story behind yayo ni kwa kundi usanga nk'abaca bikunda kubituwaho kenshi akenshi ufite friend cyangwa se urumucyango ufite amafaranga cyangwa ufite ikindi kintu nyine kikugira nyine kugaragara cyane kuruta abandi bantu akenshi uzasanga umudada nyine ashobora kukukomere ko ugasanga ntagakwizera tu uravuga se jama Nakwambaye n'ibyo. Nakavuga ati njya mbona kuri TV. Koloma kimara kumva DJ Kopine bese bamwe. Koloma. Sikya kombina ariko nawe. Kopi we bahise bari. Nyine sinzi nkuru yakomeza hasi ya gari niko niko. Byose ni bifuza. Ngo wabona bifuza. Baby nyina we yicenga ara mu rugo akazavuga ati muri ya ikora praise mu kiganiro. Ariko cyangwa akavuga ati barabakobwa kuresha ama interview cyangwa ahandi bari nyine kukwizera kumva biri kuva kure tu akukunda ariko nyine kumva afite ubwoba ko wazambabaza tu niyo story iri behind ya yo bari kubaza mu baby se umbizi kumunda kutubwira ko ari isura za kumenya inkuru ye inkuru nyuma y'iyo ndirimbo wenda nanabivuze bituma mita ntekereza kuri story ngo yatangiye gute ariko urebye neza urasanga Taykun ari no mu rukundo ariyo yatangiriye kuko Taykun ariko Taykun nabwo njye mbikubaza cyane ibyo bintu urabizi kubera indirimbo aririmbaga ariko n'umusirika tubishyiramo agatekerezo gato ya cyase nibabwiye njye uyu munsi uri singo cyangwa se ufite ufite benshi zose ni inkweto z'abakurambere bro izi ni z'abakurambere Taykun dusubize twavuga ngo jewe nta mukunzi mfite ntabwo mwabari mwe mwandeme sitabo yo hanyuma crash wanjye se ngo si shadibuze
Ufite abakurashe bibereye. Abakobwa nyambona ndavuga ni eh. Ya mwana ba. Ninde? Ninde se bro? Yitwa. Eh arabana icyo koze cyo mu Rwanda arabana bize. Oya ndavuga abakurashe babiri basi. Eh, mu Rwanda. Alright, ngira ngo wabibonye ko Taykun bya bintu byo kuzana za mamari na sema name none azajya bwira umwana ati baby sema name. Sema name baby. Siko mukundo w'umuntu. Anyway, nakarimbo keza mbonye ari fresh ari mu mwana umeze neza bro. Bintu byo guhailinga no amen. Oya buretse gatoya. Navuze ngo guhailinga ariko uri amwana nago mu mwa muhailinza ubwo wabona ari na friendship sometime. Muri mu bishura cyo byasabye iki kugira ngo ngiye mu nyumba. Dukuba gukorana. Nakazi kare akabara akazi ari nibikeri yamwe n'ugomba kumuhimba ngo abari mu kazi uri mu kazi ko gukora indirimbo yawe ishiza kwinjiriza amafaranga ariko nawe ugomba kumwishyura kugira ngo aboneke igikorwa yakoze cyane kiri akana nakazi suza abantu se bakora biriya bintu bibatunze ari n'abanezi nye bakunda kwibera mu mafidiyo inkumazi byo kwishyura abana ngo nkuko nanye mbandi nshobora kuba ndi gukora no myuzi ari kwinjiza amani urukundo mfite ariko time kazagira nkinjiza amafaranga. Wemeranya n'abantu bavuga ko abaraperi n'amafaranga mugira cyane cyane abo mu Rwanda? Erega buri hari ibintu abantu bagomba buriya ngo umuntu udahogoza mu Rwanda ntago arya ibyo bakabifatira ku rugero rwa debeli na tough games ukuntu batangiye nyine urukundo ibintu biba bimeze bivuge rwose ukuntu byumva urwango ukuntu ibintu bimeze ni guki ntabwo urwango waraperi ntago ari ukuba ntago ahubwo urwango ntibagira amafaranga ahubwo ni uko abantu benshi b'abaraperi ni uwango hip hop ni culture man ya tag life yakuriyemo hari igihe ukura muri life igatuma uhinduka umuraperi kubera agahinda ufite k'ibyo wanyuzemo so rero umuntu wakuriye muri tag life kugira ngo azamere nk'aho mupeti nyine ubyuka mu gitondo arimo aranywa agashyushyu nyine uwo mwana w'umuntu wakiriye wa muganga ari kumubuza kubera umunezero afite biba bitandukanye ariko njye hip hop nkora ni ukuvuga ngo nyikora kubera ko ni impano mfite impano ntabwo ari ukuvuga ngo nanyuze muri tag life cyangwa ni iki ariko nawe ndimo ngiye gukora ingoma mama niba ndirimbye mama ari se nigeze mba hanze se ngewe wapi kabisa mama ari ni story irimo yinjira muri hanze mu rugo bazi ngo aba afite amafaranga kubera ko ubona yapostinga amafoto ameze neza yamanuka akabanywesha bakamera neza ariko cyari kibazo mana nubwo ngo niba uri kumwe n'abantu ubu bahe imana ntabwo njye nabasuzugura ntarabashe ndabwira mani ngo ibintu ukuntu bimeze ni gutya na gutya tubigenze gute na nabo barambwira bati ntarebire ko dusesa amasezerano ubona hari ikintu gusesa amasezerano na rebo wari urimo ukiva mu marushanwa akomeye nk'ariya ya ga talent east africa ga talent ubona hari ikintu byanyije kuri ino muzika yawe cyangwa se nabyo uko biri kose nyine abarimo igihombo mana biri kose yamenye yego hari igikorwa bankoreye baranitanze kandi bo nta n'ikintu bakuyemo usibye kuvuga wenda kuba baragiye kuri izo platform niba narajyaga ku matv nabaga ndi kubamamaza nta kibazo nabo ntabwo bahombye cyane ariko ni ukuvuga ngo hari amafaranga bashinzwe gukorwa mu gikorwa twakoranye ibyo ndabibashimira ni byiza so ariko rero narahombye nanjye natakaje igihe uyu munsi mbicara na Taykun nariye Taykun nariye ariko ubu njye nari nzi ko ariko utagikora muzika ariko usigaye ucuruza nk'inyanya cyangwa se imbuto wawe ku muhanda cyangwa se alimentation reka byose birashoboka
Nibyo uyu muhanzi aje kona kubisa meza angahe nanjye. Avuga ati buriya kare yaramaze imyaka 10 kandi kadutegereze mu ndi myaka 10 nibwo azazora indirimbo. Ari bina bana ugomba kumenya. Muziki usaba amafaranga. Iki cy'umuntu wese utureba. Uyu yaje gino ndirimbo iyi diaspora iyo iza kugufasha wowe ubwawe gino ndirimbo everyday. Wabona hari ibindi change ukirenze? Of course. Kubera ko niba muzi ubwanjye ariko ubushobozi mfite mwanya. Wenda ino ndirimbo ko muyibonye hano ntabwo ari ubushobozi bwanjye. Kuko nta nubwo nabwo. Bwa mbere imaze indirimbo igasohoka ari 4K. Mvuga ngo ni ubufasha mwanjye. Audio visibility ariko mfasha video waba ari n'ubufasha mwanjye. Ntabwo wavuga ngo ibi byose ngo ni pesa mani wayakura he. Mbona abona video akavuga ngo mupeta yasohoye igiciro cya miliyoni ameze neza. Ejo tutazahura ni kwitegera bisi. Ibintu biba bigoye femu buri wigendeye nabitu yagutera uburwayi muri maye femu kuba femu inagiye kuri tv ndumva ndenze mayamusitari sibyo ugahita uhindura akademarishi karafashwe urabyinje uhita uhindura inshuti wemara ntabwo twakongera kugendana wari ufite bebe ukavuga ntabwo ntabwo akiri kuri tv nkamutekereza makuru mbwe neza kiza urumva ibyo bintu rero ni uburwayi mwana urarwaye ugatangira kujya ugenda mu nzira ukumva abantu bose bari kukureba ukagira ngo bose ugatangira kujya wihisha hoya n'igihe haba harimo bake bakuzi mu kwishyura ugasanga harimo nk'icumi bakuzi ugasanga batanu nibo babyita y'abandi bacecetse nyine abandi bakajya babikubwira abenshi banifite ni kofide ntabwo bite ku bibazo ntabwo bite ku bibazo ufite ikibazo mwana ugatangira kujya witsimba ngo ayibaze hari n'abafite ijya mwari bari gukora ama interiviyu ku ma yutube cyangwa mu bahajya no hino ari gukora ama interiviyu yatwitse nta bihangano bye nzi ibiri gutwika bimeze neza yibaze uno mupeti uri gukora filime imeze gutya akazajya agenda yitsimba utubayike yatuguze cyangwa akajya agenda yitsimba cyangwa mu ntoki ngo atagira umuntu urinda ukumva mani urafata filime filime kukabureba gusa urafata filime nta na mani ufite uzajya ufite ikibazo rwose nta wenda na jacobina ariko uriya mugema ni umusitari ewe waba utanamugurira na fanta kandi ubu yariya wagiye dwi ku mani uri kuma interiviyu ngo ngo mani ngo ntabwo iki ni iki ufite ikibanza ngo ntabwo iki ni urukweto wateye mani ugiyeho na kakaboro k'iroza kakapapuro kakapapuro kiriho kuri shop reka tugushimire cyane reka tugushimire byari biryoshye ariko ibintu byo kwambara ibirombe atari ibyanyu ngo bivemo Taykun aba bamubwiye ikintu cyo kigomba kuba nuko umuziki wacu tugomba kuwuteza imbere Jacobin Taykun wenda wagira ikintu kimwe wibwira abakunzi bawe ahantu bakura ibyihangano ndetse social medias waba ufite zose ikindi kintu ukabwira abakunzi ko bakunda mbere na mbere ndabanza gushimira umuntu wese uri kumfasha muri runo rugendo rwa muzika yaba itangazamakuru n'abandi bantu muri rusange cyane cyane ndashimira visibit ndashimira samina senta ndashimira wayisi mwana ndashimira buri muntu wese wagize ikintu akora kuri ino ndirimbo kugira ngo igere hanze kuko yaratuvunye byatari ndashimira mama wanjye na dadi wanjye ukuntu bashyizemo akantu kabisa ndabashimira nabo cyane so ikintu nababwira abafana bange ndabakunda ibintu dukora ni ibyanyu ntabwo kuba nasohora indirimbo imwe mu mezi angahe cyangwa ukabona namaze umwaka utanambara na zimwe hari igishobora no kuba mara n'umwaka utarabona indirimbo ntabwo ngenda uwo muhanzi mwana ndandika buri munsi ibitabo biba birimo indirimbo ariko ikibazo aba nakubwira umuziki usaba amafaranga bazane senti ntabwo nabafata indirimbo mwana ngo njye gukongo kuko ngo abafana bange bashaka indirimbo nkajya muri recording ibintu biri aho amavideo adasa neza yahereza abantu kugira ngo babone ibikorwa byinshi icyo gihe nawe umufana wari ufite azakumva kuko uri kubaho ibintu bibi urazana ikintu kiri tv ntabwo izagikina nta n'ahantu uzakijyana si byo zo rero music irahenda niyo mpamvu ntabwo ari ukuvuga ngo ni uko umuntu aba adafite ibindi bihangano bihangano biba bihari byinshi kandi byiza hari n'igihe tuba dufite n'amaudio mu mastudio ariko ugasanga uri kuvuga ati iyi audio ni fresh ndashaka kuzayikora video imeze neza bikaba ari icyo iyo mpamvu zitangwa nyine umuntu atindamo gakeya ariko nyine muri iyi minsi ngiye kubikemura
ngiye gukora ibishoboka byose mbahereze music neza mu gihe igihe ukenere uyibone rero abafana ibyo dukora ntibyaha niyo mpamvu ushaka gukora video nziza kugira ngo ayibone ayishimire rero bafana indirimbo yanjye muyisabe hirya no hino mujye kuri YouTube channel yanjye Taykun Degree mukore subscribe niba utarayikora usiga aga comment nta kibazo like ishyireho unyandikire kuri Instagram yanjye cyangwa se kuri Facebook cyangwa na Twitter unyandikire umuhereze wundi igitekerezo cyangwa inyunganizi niba hari ibyo ubona bitagenda neza byobe unyandikire tu mbwire ati kitabwe ntabwo kimeze neza wagira icyo uhinduraho Rwanda bishimiye cyane kabisa alright reka tubashimire rero mwese twabanye kuva ku isaha ya 12 byari by'agaciro turi kumwe twebwe by next week DJ Colombe ku munsi w'ejo isaha 12 ry'uburi celebration isaha 12 ngo reka twe tubashimire yari the play show let's Jacobin DJ Colombe